murakoze twewe nk'abakinnyi twiteguye neza nuko mutoza abivuze tuyikurikiza ibyo ari kudutoza n'ibyo ari kutubwira ko tugomba gukora kubera ko uyu mukino wo mu rugo ni nko kuvuga ko no tugomba gushakiraho itike tujyana muri kane kandi uko mubibona namwe ko mubizi chance to life tujyana ku ijana ariko ikisigaye ni ukoresha amahirwe yose dufite kugira ngo tubone ko twatsinda umukino wejo abakinnyi bose icyo bafite ni nko kuvuga bari motivated kumva ko babonye amanota atatu kuri iyi match ni nka final game ya nko kuvuga iyi ni match ya do or die nituyibona nko kuvuga ko amahirwe ahita turahita tuyatakaza ariko abakinnyi bose uko bameze umva ko abakinnyi bose bawushaka kabisa bose ubona ko bashaka no gukina ariko kubera ko umutoza atadushyira mu twese agomba gushyira mu cumi n'umwe babanza ubona ko hari competition no myitozo. Okay, I can say it's too bad for us not to have our fans. I could nuko imikino itatu tukinye hanze na abafana twari dufite benshi ariko twagerageje kugira ngo tubone ko byibura twakwitwara neza. Ubu ngubu tuzi ko nuko batayobe muri stade ariko hanze ya stade baturi inyuma kandi twizeye ko bayobe badusengera ko twabona amanota atatu ku mukino wejo. Okay.